Haleluya, haleluya. Turabashuhuje abakunzi bacu ba Anaweza TV. Tubahaye ikaze kandi mu mwanya wacu mwiza wo kuganira ku ijambo ry'Imana. Ari nako dushima Imana ko ikomeje kubarinda. Kandi natwe ikomeje kuturinda no kutubera amaso. Haleluya. Turashima Imana yacu ko itadusiga, itatureka no mu bihe bikomeye ibana natwe kandi ikatubera amaso. Uwiteka ahimbazwe. Tugeze mu mwanya wacu mwiza rero, ariko tutaraganira ku ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenge. Turagushimiye nyagora ku ngoma, Uwiteka Imana idukunda ikatwitaho. Turaguhimbaje murengezi w'ubugingo bwacu. Wakoze kuturinda mwami, warakoze kutubera amaso muri ibi bihe bikomeye tunyuramo. Turagushima ko n'ubu kiturinze Mana kandi uduhaye amahirwe yo kuganira ku ijambo ryawe. Turagutumiye rero mwami Mana kugira ngo ubane natwe muri iyi gahunda. Ngwino uyobore, utegeke, ngwino utubere ibyiringiro bizima, ngwino tuganirize, uduhe guhishurirwa ijambo. Umwuka wera turagutumiye, iyi gahunda yose uyiyobore, tukugirireho umugisha. Imitima yacu igubwe neza, imitima y'abakurikiye Anaweza bose bagubwe neza mwami. Tukugirireho umugisha muri byose Uwiteka, uri wo kwizerwa no kwiringirwa. Icyubahiro ni icyawe mwami Imana, mu izina rya Kristo Yesu dusenze, tugushimira. Amen. Haleluya. Dufate Bibiliya yacu rero. Uko tukunda kubivuga, dufate Bibiliya. Byaroroshye, ubu no mu matelefoni yacu harimo za Bibiliya. Ikindi nacyo turi muri lockdown, turi mu rugo. Ngo rero ni umwanya wo kuganira ku ijambo ry'Imana no kurisoma. Ni umwanya wo kwegera Imana, ni umwanya wo kwisunga Imana, ni umwanya wo kugabanya ibihe bya televiziyo, kureba uduseri n'utundi, no gushakisha ibigufasha bituma amasaha agenda. Ahubwo egera Imana urushizeho gusoma n'ijambo ryayo. Nibura nusubira ku kazi uzaba ufite ikintu wakoresheje uyu mwanya. Haleluya. Ntupfushe ubusa rero mwene data, ubyaza umusaruro. Yesu nashimwe cyane. Tugereho kuganira ku ijambo ry'Imana rivuga ngo kugira amahoro no mu miraba. Kugira amahoro no mu miraba. Yesu ashimwe cyane. Kugira amahoro no mu gihe cy'imiraba, kugira amahoro no mu gihe cy'intambara, amahoro no mu gihe cy'ibyago, amahoro no mu gihe cy'amakuba, amahoro no mu miraba. Haleluya. Ndavugana nawe uri mu miraba, uteraganwa hirya no hino. Miraba y'uburwayi, imiraba y'ubukene, imiraba y'ubushomeri, imiraba yaguma mu rugo ni myinshi. Muri iki gihe hoho imiraba ibaye myinshi, ibibazo bibaye byinshi, bigeragezo bibaye byinshi. Ariko no muri ibyo bibazo, no muri iyo miraba, no muri uko guhorera kw'inyanja, no muri ibyo biteye ubwoba byinshi, tugomba kugira amahoro kuko twizeye umwami utanga amahoro. Haleluya. Ushobora kuntangara ukavuga uti mama Matilda aravuga iki? Ngira amahoro gute abantu banjye barwaye? Ngira amahoro gute abana bashonje? Ngira amahoro gute nshomereye? Ngira amahoro gute muri guma mu rugo? Birashoboka ko tugira amahoro no mu muraba kuko uwaremye byose niwe twizeye kandi niwe ushobora byose. Haleluya. Haleluya. Reka rero dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abafilipi ibice 4 uhereye ku murongo waho wa 4 ukageza ku murongo wa 7. Aravuga ngo mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga nti mwishime. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose, umwami wacu ari bugufi. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya, azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Haleluya. Muri Kristo Yesu. Yesu ashimwe cyane. Reka dusimbuke tugere na hano mu gitabo cya Matayo ibice 6 umurongo waho wa 28. Duhere ku murongo wa 27. Haravuga ngo ibice 6 bya Matayo umurongo wa 27 ngo ninde muri mwe wiganyira wabasha kwiyunguraho mukono umwe? Ninde muri mwe wiganyira wabasha guhinduraho cyangwa kongeraho na mukono umwe? Yesu ashimwe cyane. Mu yandi magambo, ninde muri mwebwe wiganyira ufite ibibazo, ufite intambara, ufite ibigeragezo wabasha kugira icyo abihinduraho? Yesu ashimwe cyane. Cyo ni ikibazo Imana itubaza. Yemwe abiganyira mwe mukajugunya amahoro y'umutima wanyu, mugahagarika umutima, mukakwirwa imishwaro, mukabura aho mwihisha, mukabura uko mwifata. Ninde muri mwebwe wiganyira wabasha kwiyunguraho na mukono umwe? Ninde wagira icyo ahindura ku bibazo bimwugarije? Ninde wagira icyo akora ku ntambara arimwo kubwo kwiganyira? Haleluya. Icyo ni ikibazo mubajije
dusomye ijambo ry'Imana. Ni ikibazo nanjye nakwibaza, ese kubw'ibibazo mfite, kubw'intambara mfite, kubw'ibigeragezo mfite, ni iki nahindura kubwo kwiganyira? Ni iki nahindura kubwo kurara ndasinziriye? Ni iki se nahindura kubwo guhahamuka? Nta na kimwe. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratubajije kandi riraduhinyuza. Ni iki twakora? Ni iki twakwiyunguraho? Ni iki twahindura kubera ko twiganyira mu bibazo turimo no mu ntambara turimo? Yesu nashimwe cyane. Igisubizo rero twakibonye hano mu gitabo cy'Abafilipi ibice 4 nanone niho twasanze ijambo ry'Imana ritubwira ngo mujye mwishimira mu mwami wanyu iminsi yose. Haleluya. Ngo yewe nongeye kubivuga nti mwishime. Sinzi ko wahumvise neza. Mujye mwishimira mu mwami, mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga nti mwishime. Yesu ashimwe cyane. Paulo wanditse iki gitabo suko yarayoboye ko hariho ibihe byo kubabara, suko yarayoboye ko hariho ibihe by'indwara, suko yarayoboye ko hariho ibihe by'agahinda cyangwa ibihe byo gupfusha cyangwa ibihe by'intambara n'amakuba n'akaga muri iyi si, imiraba myinshi, kubabara kwinshi. Ntabwo yarabiyobewe, ariko aravuga ati mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Arangije arongera arabishimangira aravuga ngo yewe nongeye kubivuga nti mwishime. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose kuko umwami wacu ari bugufi. Haleluya. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose kuko umwami wanyu, umwami wacu ari bugufi. Yesu nashimwe cyane. Uyu ni Paulo wandikiraga Abafilipi. Ati bakundwa bene data, mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Ati yewe nongeye kubivuga nti mwishime. Nanjye naje kukubwira ngo nshuti yanjye, yego intambara ni nyinshi, imiraba ni myinshi, amakuba ni menshi, indwara ni nyinshi, ibigeragezo nabyo ni byinshi, turapfusha abacu hirya no hino. Hari ubushomeri, benshi batakaje akazi, hari ubuzima bugoye, ibiteye ubwoba ni byinshi. Buri muntu agiye afite ibyo afite ku giti cye, hanyuma tukagira n'ibyo duhuriyeho twese nk'abatuye isi. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Ngo yewe nongeye kubivuga nti mwishime. Impamvu dukwiriye kwishimira mu mwami wacu nuko umwami wacu ari we ufite amahoro, ari we soko y'amahoro. Haleluya. Umwami twizeye niwe utegeka byose. Kandi kwiganyira kwawe cyangwa kwanjye ntacyo kwatumarira, twabibonye. Haleluya. Rero icyo dukwiriye gukora ni ukwishimira mu mwami. Tuzishima gute se tubabaye? Tuzishima gute twapfushije abacu? Ese tuzishima gute turira, turwaje? Tuzishima gute se dushomere? Icyo ni ikibazo ushobora kumbaza cyangwa nanjye nakwibaza. Ukavuga ute se uyu mubyeyi yaje gushinyagura? Twishimire mu mwami tubabaye, turi mu bihe by'amakuba n'agahinda. Haleluya. Ariko niko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Ngo yewe ngo nongeye kubivuga nti mwishime. Kandi ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. No muri uyu muraba, no mu bibazo, no mu bigeragezo urimo, no mu ntambara, no mu gahinda urimo, ukomeze wishimire mu mwami kandi ukomeze ukora ibyiza. Ineza yawe imenywe n'abantu bose, abagukikije no mu bihe by'agahinda, no mu bihe by'amakuba, bakubone mu ineza, bakubone mu buntu bw'Imana, bakubone mu rukundo, bakubone mu bugwaneza. Ugira bufasha, ugira abo witaho, ugira abo humuriza. Ntuhutaza abantu kubera ibibazo urimo. Ntukore ibyangwa n'Uwiteka witwaje ibibazo urimo. Hoya, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Kandi ngo umwami wacu ari bugufi. Haleluya. Nshuti yanjye, umwami wacu ari bugufi. Ngira ngo ibihe turimo biriho biratwereka ibihe tugezemo. Biriho biratwereka ibihe dusohoyemo. Turiho turabibona, abantu baragenda. Ukumva ngo uyu yagiye, uyu yagiye, ejo bundi uyu yagiye, abo waruzi, abo narinzi, tukumva bagiye. Impfu zibaye nyinshi, bitungurana ni byinshi. Ineza yacu imenywe n'abantu bose kuko umwami wacu ari bugufi. Buri muntu afite igihe cye, buri muntu afite umunsi we. Igihe cy'umuntu iyo kigeze aragenda. Yesu nashimwe cyane. Kuko Imana niyo ibizi igihe cya buri muntu, niyo izi n'impamvu ya buri muntu kuva muri iyi si. Ariko nshuti yanjye, wowe wishimire mu mwami kandi neza yawe imenywe n'umuntu uwo ari we wese ugukikije, ukwegereye, agusoromeho imbuto. Akubone mu Imana, akubone mu bugwaneza, akubone mu rukundo. Ushoboye gufasha umufashe, ushoboye guhamagara kuri telefone umuhamagara umuhumurize. Ni ukuvuga ngo iki ni cyo gihe ahubwo dukwiriye gukorera Imana mu buryo bwawe, mu mbaraga zawe, mu bushobozi bwawe, muri aka gahe gakomeye.
niho turi ku gipimo cy'Imana. Ubu turi ku munzani. Haleluya. Ubu ngubu turi ku munzani w'ibyo dukora, uko twifata, uko tugenda. Se muri ibi bihe tubayeho dute? Yesu nashimwe. Ese wa muntu uza kugufunguza uguhamagara kuri telefone akakubwira ati naburaye, biragenda bite? Urafata se kuri bya bindi bike bifite umwoherereze? Ese urafata kuri telefone yawe kubera ko tutabona n'uburyo bwo kugenda, basi uramwohereza n'ibyo bibiri? Nicyo gihumbi se ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Ugira bufasha, ugira buhumurizo, ugira bukomeza muri uru rugendo, ugira boherereza ijambo ry'Imana wumvise nk'iri guhumuriza n'abandi ribagereho, kandi ubane n'abantu bose amahoro. Yabivuze neza Paulo ngo niba bishoboka kurwanya uruhande mubane n'abantu bose amahoro. Yesu nashimwe cyane. Rero nshuti yanjye, iki ni igihe cyo kurushirizaho cyane gukora ibyiza, kubana n'abantu amahoro, gukora ibishimwa n'Uwiteka, kandi ngo twishimire mu Mwami. Ati ndavuze ngo mwishime, ndongeye ndabivuze, arabishimangiye ngo twishimire mu Mwami, kuko arabizi ko birakomeye. Wakubwira ngo wishime muri iki gihe wakumva gushinyaguriye, ariko twishimire mu Mwami, kuko Umwami niwe utegeka byose. Kandi twabonye ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo kwiganyira kwacu ntacyo kwahindura, kurira no kuboroga kwacu ntacyo byahindura, ahubwo twisunge Kristo, tumuhanga amaso, tumusabe imbaraga, tumusabe gukomera, tumusabe ihumure. Wari uzi ko Imana igitanga ihumure no mu bibazo? Wari uzi ko Imana igitanga gukomera no mu bihe by'akaga n'agahinda? Haleluya. Narabibonye nshuti yanjye, Imana igitanga inkomezi, Imana igitanga gukomera, Imana igitanga kwihangana no mu bihe bikomeye, no mu bihe by'agahinda, no mu bihe bibabaje, no mu bihe biriza abandi, ariko wowe ikaguha gukomera. Kubera iki? Iyo wayegereye iguha imbaraga, iyo wayegereye iguha inkomezi, iyo wayegereye iragushoboza. Haleluya. Narabibonye, hariho igihe umuntu aba ari mu ntambara, mu bihe bikomeye, ariko Imana ikamuha imbaraga, akagira uburyo yitwara mu bibazo, ahubwo abamubona bakumva nibo babuze uko bifata. Nturabibona umuntu yapfushije ukabona yakomeye, abantu bakajya bavuga ngo runaka buriya ngo bimeze bite, ngo buriya ngo araza kwitura hasi, ngo buriya ngo naza kuba wenyine ngo biragenda bite. Imana igitanga inkomezi no mu bihe bikomeye, Imana igitanga imbaraga no mu muraba tugakomera. Imana igidushoboza ibyo tutashobora ku bwacu, kubw'imbaraga zacu. Rero Imana reka muri ibi bihe tuyegere cyane, reka muri ibi bihe tuyitabaze cyane, kugira ngo iduhe amahoro. Kuryama ukarara udasinzira utekereza ibihe turimo biraza kukungura iki? Urarwara pressure? Kunanirwa kurya se kuko wahahamutse, ko kureba ibyo ufite mu rugo bitunga abantu, ureba muri stock ibintu byose byashize ugahamuka ukananirwa no kurya? Wari ibyo bike ufite se ibyejo ko Imana ibizi? Wahaye abana icyo ufite se ko Imana ibakunda kurusha uko bakunda? Haleluya. Icyo dusabwa nshuti yanjye ni ukubana n'Imana muri bino bihe, kugira ngo idushoboze, iduhe gushobora, iduhe kunesha. Satani ntaduhahamure ngo adufatanye n'ibi bihe turimo, ejo uzabivemo warwaye na pressure. Yesu nashimwe cyane. Sinzi ko mwabyumvise hano guhera ku murongo wa 6 aravuga ngo, iki gitabo cy'Abafilipi ibice 4 umurongo wa 6 aravuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya arindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Ntimukagire ibyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Haleluya. Ngo nuko amahoro y'Imana ahebuje, ahantu harandyoheye cyane, nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya arindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Nshuti yanjye, ndakwifuriza yuko mu bihe urimo bikomeye biruhije biteye ubwoba, amahoro y'Imana ahebuje ayo wamenya arindira umutima wawe n'ibyo wibwira muri Kristo Yesu. Imana iguhumuriza ikubera inkomezi, ifata umutima wawe uhagaze ushyiremo amahoro, iwuterekemo amahoro yayandi yayo, yayandi Imana ivuga. Kristo
yabwiye abigishwa ngo mbahaye amahoro yanjye, ngo amahoro yanjye ndayabaye, ngo kandi sintanga nk'uko ab'isi batanga. Ya mahoro adatangwa n'isi, ya mahoro adatangwa n'amafaranga dutunze, ya mahoro adatangwa n'akazi gakomeye dufite, ya mahoro adatangwa n'abana twabyaye, ya mahoro adatangwa n'ingo twubatse, ya mahoro adatangwa n'ikintu cyose. Ayo niyo nkwifurije, ya yandi ahebuje y'umuntu yamenya. Haleluya. Ya yandi ahebuje ayo umuntu yasobanukirwa, ya yandi ugira no mu muraba ukaryama ugasinzira, ya yandi agushyigikira agakomeza umutima wawe, no mu bigerageza ugakomera ugakora iby'ubutwari abantu bakagutangara. Yesu ashimwe cyane. Emerera Imana, kingura umutima wawe Imana ijyemo, kingura umutima wawe ijambo ry'Imana riguhumurize, kingura umutima wawe Imana igukomeze, kingura umutima wawe Kristo asukemwe amahoro atemba nk'uruzi. No muri ibi bihe, no muri uyu muraba, no muri ibi bigeragezo, kingura umutima wawe Kristo agushiremo amahoro. Mwegera umubwire uti mpa amahoro mu buryo bwo kubaho muri bino bihe. Nkomeza mwami wanjye, nubwo ndeba ibiryo by'abana byabuze, nkomeza umpa amahoro kuko isi nibiyuzuye n'ibyawe. Aragutunguza ineza ye. Haleluya. Mubwire uti mwami wanjye, nubwo numva naniwe ncitse intege, nubwo umubiri wanjye ubabaye, nubwo ndwaye, nubwo ndi mu bitaro ndembye, mpa amahoro, mpa kukwiringira. Yesu nashimwe. Ijambo ry'Imana riratubwira muri Yesaya ngo abamushikamishaho umutima azabarinda, bazaba amahoro masa. Ntabwo ari ukuvuga ko batazanyura mu bikomeye, si ukuvuga ko batazahura n'intambara, ariko ahubwo abamushikamishaho umutima azabarinda, bazaba amahoro masa. Kubera iki? Kuko niwe utanga amahoro. Uyatanga ninde? Nuwo twizeye. Ese nawe uramwizera? Niba utaramwizera, mwizere kugira ngo aguhe amahoro. Haleluya. Niwe utanga amahoro. Yabivuze neza hano ngo nuko amahoro y'Imana ahebuje ayo umuntu yamenya arindira imitima yanyu nibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Haleluya. Twatangiyeho tuvuga ngo kugira amahoro no mu muraba birashoboka rwose yuko no mu miraba urimo, mu ntambara urimo, mu byago wagira amahoro, kuko uwo wizeye ni utanga amahoro. Keretse niba utamwizera neza, kereka niba utamuhanze amaso, kereka niba utaramwiyeguriye, kereka niba utaramwikomereje. Ariko niba waramwiyeguriye ukamwegurira ibyawe byose, umenye neza yuko bishoboka kugira amahoro mu muraba, bishoboka kugira amahoro mu ntambara, birashoboka kugira amahoro mu byago no mu makuba. Birashoboka rwose gukomera wapfushije wagiye no gushingura. Kubera iki? Utanga amahoro ari muri wowe imbere. Kubera iki? Utegeka ubuzima bwawe, utegeka umutima wawe ari muri wowe imbere, kereka niba wumva atarimo neza. Ariko niba arimo neza, niba umwizeye neza, niba umuhanze amaso neza, ukomerere muri uwo muraba urimo, umubwire ngo mpa amahoro mwami. Umubwire uti nasobanukiwe rwose ko no mu miraba ujya utanga amahoro, no mu bigerageza ujya utanga amahoro. Uti mpa kwishimira muri wowe mwami. Yesu nashimwe cyane. Ufate rino jambo dusomye mu gitabo cy'Abafilipi urisengeremo, uvuga uti Imana, birashoboka ko nagira amahoro no muri ibi bibazo. Ijambo ry'Imana ryabitubwiye ngo mujye mwishimira mu mwami. Rero mubwira guha amahoro, umubwire uti nabisobanukiwe rwose yuko kwishima bishoboka, nabisobanukiwe rwose yuko no mu muraba ujya utanga amahoro, umuntu agakomera ahubwo agakomeza abandi, agakomera ahubwo agakora iby'ubutwari. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Icyo rero naje kugukangurira nshuti yanjye ni ukukingura umutima wawe, Kristo aturemo, Kristo ategeke, Kristo akuyobore, Kristo akugira inama, Kristo agushoboze, Kristo aguha amahoro. Ya yandi yavuze ngo mbahaye amahoro yanjye, amahoro ndayabahaye, ngo sintanga nk'uko ab'isi batanga. Muri uyu munsi wakira amahoro atangwa na Kristo. Wakira amahoro nubwo turi mu bihe bikomeye. Wakira amahoro ya Kristo nubwo urwaye cyangwa urwaje, nubwo wapfushije, umwami Imana guha amahoro, ukomere mu bihurimo kandi ukomeze abandi. Uko niko intwari zimera. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo abazi Imana yabo bazakomera, ngo nibamara gukomera bakora iby'ubutwari. Haleluya. Kereka rero niba utayizi, niba utarayiyegereje, niba utarayisunze, niba utarayiyeguriye uko bikwiriye, ubwo uzahora uteraganwa. Umuyaga nuza werekeza ahangaha uyu munsi uzakujyana, ejo ni werekeza ukujyane, nujyana inyuma ugwe, nujyana imbere ugwe. Birashoboka cyane ko wagira amahoro no muri iyo miraba, wagira amahoro no muri izo ntambara, wagira amahoro no mu bikomeye, kuko twizeye umwami w'amahoro. Haleluya. Twizeye umwami w'amahoro. Nshuti yanjye, ikibazo cyaba ari uko utamwizeye. Rero icyo nagukangurira ni ukwizera umwami wawe, ukongera ugatera intambwe ukamwegera. Yaravuze ngo nitumwegera nawe azatwegera, nitumushaka tuzamubona, ariko ngo nitumuta nawe azaduta. Ariko ushatse no kubirebera mu buzima busanzwe mwene data,
umukunzi wa Anaweza TV, ushatse no kubirebera mu buzima bwa buri munsi tubamo. Iyo ufite inshuti yawe uramuhamagara ukamuganiriza, ukamubaza uko yaramutse, uko yiriwe, yaba arwaye ukamubaza tumeze ute, abana bafite ibibazo se bimeze bite. Mbega inshuti yawe muhora muvugana, muhora muchatinga kuri WhatsApp, muhora muganira, uhora muri hafi, yafite ibibazo ububizi, yari mu bihe byiza ububizi. Kubera iki? Koko ni inshuti. Mbega murasabana, murafatanya mu byiza no mu bibi. Noneho uzarebe iyo umaze igihe utamuhamagara cyangwa ataguhamagara, utamwandikira, atakwandikira, mbega no kuvuga ngo utamenya amakuru ye nawe atamenya amakuru yawe, ubucuti bwanyu bugenda bugabanuka, ubusabane bugenda bugabanuka, ukagenda wumva atakiri mu mutima wawe uko bikwiriye, ukagenda wumva utakimwitayeho, ukagenda wumva utakimutekerezaho, ukagenda wumva nta gishyiko kimugirira, ukagenda wumva kubera iki? Kuko ubucuti bwanyu ntago bukimeze neza, ntago bikigenda neza. Yenda hajemo agatotsi birashoboka, yenda hajemo agatotsi nimukibanye neza, ntimugisabana neza, bigeraho bikagenda buhoro biyongobera, bikazageraho bikarangira, ubucuti bwanyu bukarangira. Kubera iki? Nta kikibahuza, ntabwo mugisabana, ntabwo mukiri bamwe, ntabwo mugishyize hamwe. N'Imana yacu rero nuko nguko bimeze. Iyo utayegera, iyo utayisoma ijambo, iyo udasenga, iyo udashakisha ibiguhuza n'Imana, ugenda ujya kure y'Imana. Uko urushaho kujya kure y'Imana niko ujugunya amahoro, uko urushaho kujya kure y'Imana niko uhagarika umutima, akaje kose kakaguhagarika umutima, ugasigara uri igikange. Rero mwene data naje kukubwira ngo akira amahoro atangwa n'Imana. Ishimire mu mwami no mu muraba ajya atanga amahoro. Mubwira guha amahoro mwisunge, mubwira gukomeza no mu bihe bikomeye kugira ngo ukomeze abandi. Mubwira guhe kuba intwari, uhagarara ukenyere kigabo, ugira ibyo ukora binaniye abandi. Haleluya! Turi mu bihe biruhije, turi mu bihe by'intwarane, intwari zarananiwe, turi mu bihe biruhije biteye ubwoba. Birasaba rero ko uhagarara ugakora iby'ubutwari. Birasaba ko uhagarara ukagira amahoro, ukayashyira n'abandi, ukayoherereza abandi. Byuko uhamagara abantu uzi bahungabanye, uhamagara abantu uzi barwaye, ubavugishe kuri telefone, ubabwire ibyururutse umutima, ubabwire ijambo ry'Imana kuri telefone. Ibintu byose turabikora online ubu ngubu. Birashoboka ko hari uwo wahumuriza, hari uwo wafasha, hari uwo wagaburira, hari uwo wakohereza amafaranga yo kugura umuti. Urwaje umuntu mu bitaro ko udashoboye kujya kumusura, ariko nibura ukamwohereza amafaranga akagura umuti w'umurwayi. Hagarara ukomere, ukora iby'ubutwari, umwami Imana akumurikire, mubwire arabishoboye kandi arumva, arakora. Ariko ntabwo ajya dufata ku ngufu, arindira ko dutera intambwe. Haleluya! Umwami Imana rero abaha umugisha abakunzi bacu. Iyi ni ijambo riduhwiturira guturiza ku Mana. Ntabwo tukwiye guhagarika imitima nk'abatizera Imana. Imana yacu itubera amaso, Imana yacu iranesha, Imana yacu n'umutabazi. Reka tuyisunga, ahubwo wowe devoir ufite n'ukuyegera, devoir ufite n'ukusenga, devoir ufite n'ukuyegurira, devoir ufite n'ukuyizera, ukamenya ko iri hejuru y'ibiteye ubwoba, ukamenya ko ishoboye, ukamenya ko itananiwe, ukamenya ko uko yahoze ari kwiri, ukamenya ko idahinduka nk'uko ibihe bihinduka, ugakomerera muri yo. Haleluya, haleluya! Mama Imana rero abaho umugisha, Uwiteka barebe neza bishimire, ukuboko kw'Uwiteka Imana kugushyigikire kandi kuguhishe. Mu izina rya Yesu, amaraso ya Kristo akugote, urugo rwawe rurindwe, uburinzi bw'Imana bube kubawe, ukuboko kwiza kw'Imana kukurinde, kandi Imana ikubere maso, kurindisha imbaraga zayo nyinshi, iguhishe kino cyorezo. Umurimbuzi nazaceho, asanga urugo rwawe rushinganye, asanga urugo rwawe Kristo ahahagaze, akurinza kubereye ingabo igukingira. Haleluya! Umwami abagirire neza. Reka dusenge kugira ngo Imana ikomeze kuturindira mu buntu bwayo. Ukomeze gushaka uburyo bwo kumva ijambo ry'Imana no kurigeza ku bandi benshi, kugira ngo ridufashe, ryururitse imitima yacu, dukomerere ku Uwiteka kuko niwe mbaraga zacu. Haleluya! Turagushimiye Mana nkuru, Mana nziza, Mana y'icyubahiro. Urakoze kubw'ijambo ryawe Mwami Imana, urakoze Data wa twese uri mu ijuru, urakoze kuvuganye n'imitima y'ubwoko bwawe Mwami. Urakoze kutwibukije rwose ko bishoboka kugira amahoro no mu bibazo, birashoboka rwose no muri korona kugira amahoro, no mu gihe cyo gupfusha abacu, mu gihe cy'amarira n'agahinda, birashoboka ko tugira amahoro kubera yuko twizeye wowe kandi wowe uri isoko y'amahoro. Mana, tanga amahoro mu mitima y'abana bawe. Hari benshi bahagaritse imitima kubera ibihe turimo bikomeye, hari benshi bapfushije ababo Mana, hari benshi imitima yabo irahagaze Mwami. Turi mu bihe biruhije umugenzi,
by'ingenzi, turi mu biduteye ubwoba byinshi. Mwami Yesu, imiyaga ibaye myinshi, imiraba ibaye myinshi, turakwinginze kugira ngo ukomeze imitima y'ubwoko bwawe. Mana utubere maso, Mana data wa twese, inkingi z'imitima y'abana bawe iyo yarijegajeze, Kristo zikomeze, ubashyigikire, ubahumurize, ubereke ko ugishobora byose na bugingo n'ubu, kandi ubereke ko ukibabera amaso, bakomerere muri wowe, kuko ni wowe byose kubakwizera. Urakoze Mana, kumvise gusenga kwacu, uragahora ku ngoma, uri Uwiteka, urukundo rwawe nirwo rutubeshejeho, kandi imbabazi zawe nizo zituma tudashira. Mana, suko Satani yahagaze gukora, ahubwo nuko ibyo wibwira kutugirira ari byiza, tuzi ko utazadusiga kandi utazaduhana. Mwami Imana, aba bakunzi bacu rero bagirire neza, kandi ubashyiremo umwete n'umuhati wo kurushaho gukora umurimo wawe, kuko Mwami umuhati wacu ntabwo ari ubusa ku Mwami, buri wese azagororerwa binyuze mu bikorwa byiza yakoze. Birakwiriye rwose ko ineza yacu imenywa n'abantu bose. Kangura rero buri muntu wese Mana arushizeho gukora ibishimwa nawe mu gihe gisa n'iki. Urakoze Data mwiza, mu izina rya Yesu Kristo dusenze kandi tugushimira kubikoze. Amen, amen, haleluya. Mwami Imana abahe umugisha. Shalom, shalom.